uramategeko agenga abagabo muryamane n'abagore babandi tegeko rya mbere ntabwo wemerewe kwifotoranya nawe irya kabiri iyo uwo mugore muhararanye ihabara ryawe riguhamagaye rikakubura ntabwo wemerewe guhitongera ukamuhamagara kuko wamushyira mu bibazo nibuze igihe cyanya cyo kuguhamagariraho kugira ngo bitamuteza stress n'intambara mu rugo rwe tegeko rya gatatu ntukamuhe message zirimo amagambo y'urukundo tegeko rya kane satani ntizagushuke ngo muhurire ku buriri bwe bwa bundi ahuriraho n'umugabo we oya ujye mujya mu gihuru cyangwa n'ahandi mu maroji oya tegeko rya gatanu ntugahore umujyana muri roji imwe wapi uhindaguranya ntukamenyere kumujyana muri roji imwe tegeko rya gatandatu ntihakagire inshuti zawe cyangwa ize zimenye ibyanyu ntihakagire inshuti zanyu zinjira muri relationship yawe n'uwo muntu w'ihabara ryawe tegeko rya karindwi iyo aguhamagaye uritaba ariko ntugahita uvugira hejuru cyane kubera ko utazi uwo ari we yaba ari umugabo we watangiye kubyinjiramo arimo kubaneka tegeko rya munani ntukamwite gasaro ka mama ngo wihe kumubwira utuntu tw'udutoma twinshi cyane kuko burya umugabo wagufashe nibwo wabimenya tegeko rya cyenda igihe mugiye guhuza urugwiro guhuza imibiri gukora ivi na ivi ntukamaremo imyenda yose jya usigaze umwenda wakwambara urimo gushwekura ukiniza igitsi kuko hari igihe bikomera ukabunuza ukamaramo imyenda yose kuko nta n'isoni ufite ako mushirika isoni koko tegeko rya cumi ari naryo rya nyuma tegeko rya cumi ari naryo rya nyuma ntabwo bufite urimo muraryumva bibaye byiza washaka umugore wawe ukunyuze ukava mu nyuzo z'abagore b'abandi God have mercy upon us pore pore yes uraho neza ndaho ndakomeye cyane amazina witwa nde mu bikomereze iyo turebye ubuzima ubamo bwa comedy cyangwa se bwa sinema dusanga bihabanye cyane n'uruganda rw'akazi ubamo ngewe ndabiza abandi ntibabizi iyo murebye iyi sinema tukagiranya sinema ubamo imyidagaduro tukareba n'akazi ukora irahabanye cyane ubona abantu bagufata gute ese wowe ubyakira ute ubihuza ute aka kazi na sinema ubihuza gute njyewe mfite uko nkontorora bino bintu bya filime cyangwa se n'amakomedi muri rusange nkaba mfite n'uburyo ngomba kwitwara ndi mu kazi iyo ubashije rero kumanajinga uburyo ukora akazi na biriya n'ibi bintu dukora by'imyidagaduro uba uri siriyasi ntabwo na kakitinga komedi muri kariya kazi nyine kwaje ngo nabyumvishe wanze no kukavuga izina kandi nanjye sinakavuga izina kubera impamvu runaka ni nk'aho wari ushatse kumbaza ngo abo muri kumwe bagufata gute ni ibintu bisanzwe gusa nyine hari uburyo biba bidasanzwe kubera ko bo batabikora bakaba atari na benshi babibamo hari ukuntu nyine babonora nyine ntiwabona warasaze ubona narasaze hari igihe wasanga yarabuze uburyo abizamo cyangwa atabona aho abihera ariko uko biri kose njyewe mfite uburyo mbimanajinga kandi umuntu akabona ko imbogamizi imwe ahuye nayo mu guhuza akazi na sinema ikintu cya mbere ni tayime yego akenshi tayime ikunda kumbera ikibazo kubera ko akazi gafite igihe gakorerwamo yego na sinema ifite igihe cyayo ariko usanga akazi kamfata umwanya munini nkabura uko nkora sinema noneho byadanje none pore nizihe mpano ufite turabizi ko uri umuhanzi uri umwaritiste urakora ibintu byinshi bitandukanye ariko nizihe mpano ufite ugukeneye kugira ngo abe yagukoresha njyewe ubundi buriya ngira impano ariko wenda uretse ko ntabwo ngo zo nzazikoresha cyane mu gushaka ubuzima cyangwa n'iki ngira impano yo gushushanya buriya abantu benshi banze kuva nkiri umwana bazi neza ko ngira impano yo gushushanya ariko kubera wenda no kutagumya kubikora cyane nabyo bigenda bisa nk'ibishyira mu muntu ikindi buriya no kuririmba ndabishobora cyane no kuririmba ariko ntabwo ari indirimbo izo arizo zose si n'injyana izo arizo zose mperuka kera nshobora ngiye kuba naririmba unjyanye nko muri sitidiyo warimbaga hipa ntabwo narinzi indirimbo zigera muri eshanu kabisa ntarajya pore fata telefone nkubwire ikintu nkorera yesi iyo ukunda kuba uri kuri telefone cyangwa se muri komedi ukunda kuba witaba amashoti vidiyo no kuri tikitoke wadukinira cyangwa se wakwagitinga live tukareba biba bimeze bite wiyalo yego ni ubuyobozi ngo murankeneye hehe
kubiro by'umurenge murashakira iki se bayoboze murashaka ngo kongira umukuru umukuru w'urugaga rw'abikorera none se ko ngiyewe ndwaye ibikano ntakibasha kwikorera muri iyi minsi. All right, it's fantastic. Pore pore, coup de chapeau vraiment. Pore pore, mu minsi ishize watanze itangazo ryari pour vacances. Yego. Ese niba atari bihimbano cyangwa abandi bagufasha, waritanga live tukareba uko wabikoze. Umuryango wa Rebu na Nessa urabamenyesha akababaro batewe n'umuvandimwe wabo witabye Imana wari umaze igihe arwariye mu bitaro bya Kibagabaga. Uyu vacances rero akaba yamaze kwitaba Imana. Urabyumva neza? Uyu vacances yazize abanyeshuri bamuhobeye ubwo bashakaga kumuhobera, bamwishimiye bamusanze ubwo bari basoje igihembwe cya gatatu. Vacances aza kugira ikibazo gifata no ku mutsi w'ubwonko. None ubu niho arambiye. Wagira ngo babuze amafaranga kumujyana rwose Faisal. Iri tangazo rimenyeshejwe ababyeyi bakomeje kwirohamo byabyeyi na burushete nk'aho batazi ko tuzamushyingura ku itariki 9. Kandi nanone bimenyeshejwe abamotari b'inkunda rubyino bashaka guprofitira nyine. Man, that's a nice name. So, rip vacances. Rip vacances. Pore pore. Dukunda kukubona muri iryo kote. Umukara, umweru n'umutuku. Why iri kote? Kubera iki? Iri kote baryita nzabakirana. Aha, uzadukirana. Kandi ikintu cya kabiri wowe. Wowe wowe tuzajyana. All right, all right. Ntabwo uri umwe mu bantu nifuza ko nazakirana. So good. Tuzajyana kuko tubikunda kimwe. Kandi dufatanyije n'urugendo. Yego. Ahubwo iri koti ni umwambaro nabyita nk'umwambaro w'akazi cyangwa irangamuntu. Yego. Kuko akuno ubona ikoti ukamenya nyiraryo. Ukubona nyine Charlie Champion yari afite umwambaro. Yego. Narebye ku Mutanzania witwa Steve Mweusi. Yego. Steve Mweusi ni umutanzania ndeberaho no kwa n'ibintu byinshi byanjye nyine. Ezo ni Kanumba. Afite ikoti ryendaga kumera nk'iri ngiri. Oh, ariko yego. Uko bidahuje amabara. Yego. So narirebye nakunze kujya ndeba filime nange binkukiramo. Okay. Na mitu tubona afite ko yambara nsaba afite ko yambara hanze muri Nigeria urabazi bantaki uri atwise ngo ni taki. Uvuze Nigeria mita nibuka. Hari ama sound ukunda gukoresha nkibuka ko ara y'abanya Nigeria nabandi batandukanye. Ese hari sound waba ufite cyangwa waramemorije ku buryo wazitubwira mu buryo zakozwemo byibuze nturenze byiri. Uko biri kose navuga ko hari sound ivuga ngo I don't want peace, I want problem always. Don't want peace. Ngo wayivuze cyangwa I want problems always. I want problem always. Ni yongi. Yo sound rise cyane. Yego. Hari ndivuga ngo Jesus, Jesus, Jesus. Mukiri cyo he? Jesus, Jesus. All right, all right. Hari ndivuga ngo why are you running? Why are you running? Yes. No. Yego. You game with me. Akabivuga ngo the blood of Jesus inside of my head. Sibyo? Yes. Akabivuga ngo God have mercy upon us. God have mercy upon us. Oh my God. No. God have mercy upon us. No. Oh, mercy. Ntabwo nabyumvaga neza. Oh my God. Ntumva nagaraga ngo Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Okay, sound imwe y'inyarwanda. Sound imwe y'inyarwanda. Kibaye kigoryi noneho. Mae, kibaye kigoryi noneho walahi. Ndakibaje kiguye kugira. Pore pore. Tugushimire kuri Pore Pore TV twari kumwe na rubanda ndetse na Pore Pore. Okay, kuri Pore Pore TV. Ciao ciao. Hasta la vista. Don't want peace. Hey.
God have mercy upon us.